Nanone kandi twongeye kubasuhuza mwebwe mudahwema kubana natwe muri ibi biganiro twishimira kubagezaho buri munsi. Niba mwaramaze gukanda subscribe n'inzogera mwagize neza, niba mutarayikanda muyikande vuba tujye twibanira buri munsi. Amerika yongereye igihe cyo kutarasa kuri Iran. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yatangaje ko agahenge kazakomeza kugeza hasojwe ibiganiro bihagarika intambara ya Iran igiye kumara amezi 2. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yizera ko iyi ntambara yashoje kuri Iran izarangira mu buryo bwa diplomasi. Yavuze ko azakomeza gufunga ibyambu bya Iran ku buryo nta bwato buva cyangwa ngo bujye muri iki gihugu. Itangazo Trump yashize ku mbuga nkoranyambaga yagize ati, bishingiye kuko Iran yasenyutse ndetse no ku busabe Marshal Asim Munir uyobora ingabo za Pakistan na Minisitiri w'Intebe wa Pakistan Shehbaz Sharif, twasabwe kuba turetse gutera Iran kugeza igihe abayobozi bayo n'abayihagarariye bazazana imbanziriza amasezerano ihuriweho. Donald Trump yavuze ko yasabye ingabo za Amerika gukomeza gufunga ibyambu bya Iran no gukomeza kuryamira amajanja, agira ati agahenge kazakomeza kugeza igihe bazamurika imbanziriza amasezerano ibiganiro bisojwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mu rukerera rwo kuwa gatatu tariki 8 Mata 2026 nibwo Perezida Trump wa Amerika yatangaje ko bemeranyije na Iran ku bijyanye no guhagarika imirwano mu gihe cy'ibyumweru 2. Hari nyuma y'ukwezi kurenga Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangije intambara kuri Iran yaguyemo abayobozi bakuru ba Iran benshi barimo na Ali Khamenei wari umuyobozi w'ikirenga wayo. Ni intambara ikomeje kuzahaza ubukungu bw'isi bitewe n'uko inzira ya Hormuz inyuzwamo 20% by'ibikomoka kuri peteroli yafunzwe na Iran byavuye hafi y'amadolari 70 ku kagunguru kamwe bigera ku madolari 120 muri Werurwe 2026. Icyakora byongera kugabanyukaho gato mu minsi mike ishize byazamutseho 5%, akagunguru k'ibikomoka kuri peteroli kadatunganyije karenga amadolari 100 nyuma y'uko Trump atangaje ko agahenge kazakomeza. Byahise bigera kuri 98.97 by'amadolari. Kuri uyu wa 21 Mata 2026 Trump yatangaje ko Iran izahura n'ibibazo itigeze ibona mu mateka yayo nibitemeye kugirana ibiganiro na Amerika. Yabivuze mu kiganiro n'umunyamakuru John Fredericks. Ibi yabivuze mu kiganiro n'umunyamakuru John Fredericks ko intambara iri hafi kurangira ariko ko Iran nititwara neza izahura n'akaga. Ni mu gihe n'ubu Iran igaragaza ko itarafata umwanzuro nibizajya kuganira na Amerika kuko ivuga kwibona abi Washington batarajwe ishinga n'inzira ya demokrasi. Inshuti bavandimwe mudahwema kubana natwe kenshi cyane gashoboka mu biganiro twishimira kubagezaho buri munsi. Mwakoze kubana natwe, akaryoshye nakagaruka. Mbaye mbasezeyeho naho ubutaha.